Yes, reka mbashimire cyane mwese aho muherereye hirya no hino. Ni BTN TV nk'uko bisanzwe murabizi tugenda tuganira n'abantu bagiye batandukanye, yaba abanyempano ndetse n'abandi bantu baba bagiye bafite udushya cyangwa bakoze utuntu tudasanzwe ushobora kuba wakwibazaho. Uyu munsi ndabizi uri kwibaza ngo ninde tugiye kuganira. Ntabwo ari umuhanzi, ntabwo afite impano yo kuririmba cyangwa gushushanya, ahubwo numwe mu bantu musanzwe mubona mu mujyi wa Kigali, ariko ndahamya ko abantu benshi mumwibazaho ibintu byinshi cyane bitewe nuko mumubona. Ni umugabo ukunze kuba ari ku muhanda, mu kanya gatoya reka nze tumusange ahari, ubundi nawe urahita umwibona. Ndabizi neza ko umwibazaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Nitwa Iva Eritier, ndi kumwe na mugenzi wanjye Clovis Murego kuri kamera, niwe tugiye gukorana ikiganiro cy'uyu munsi. Tugiye kureba uyu mugabo ese ibintu akora ko ubyibazaho, abikora gute, abiterwa n'iki? Ndabizi ko ubyibazaho byinshi cyane, reka twigendere. Big up, man. Yeah, I'm good. Meze fresh. Yes, and papa. Man, ndakubona. Yes, and ambara neza agapfukamunwa. Yes. Love you. Yes. Love your country. Love your country. Ikindi cyanditseho gute? Yes. Ni ya mabwiriza. Twese hamwe biratureba. Yes. Yes. Kindi irinde kuramukanya uhoberana cyangwa uhana ibiganza. Ni ya mabwiriza tuba turi kwibutsa abantu. Yego. Yes. Kindi karaba intoki n'amazi meza n'isabune cyangwa umuti wabugenewe. Hano sinabyanditseho ariko nawo ni ngombwa. Yego. Hanyuma wubahirize intera ya metero hagati yawe na bagenzi bawe. Yego. Murakoze cyane. Ibyo abantu benshi barabizi kuko tumaze igihe kinini tubyigisha, tunabibwirwa n'ubuyobozi. Abantu benshi barabizi n'ababirengaho babirengaho nkana. Babirengaho nkana. Murakoze cyane. Rero mwabibonye, uyu munsi ni uyu muntu tugiye kuganira. Nizera ko musanzwe mumubona muri benshi, mumubona ku mihanda igiye itandukanye hano mu mujyi wa Kigali, ariko mukaba mwibaza uyu muntu ibi bintu akora ninde wabimutumye, ninde akorera, ninde wamwohereje, cyangwa se ni iki kimumotiva kugira ngo akore ibintu nk'ibi ngibi. Watangira noneho utubwira witwa ndubundi. Murakoze cyane. Nzwi cyane ku izina rya Kazungu. Yego. Ariko ababyeyi banjye banyise Ndayisenga Albert cyangwa se Abeli, uko wabivuga kose nta kibazo. Ndayisenga Albert. Yes. Yego. Buri gihe nkunda kukubona ku mihanda igiye itandukanye y'umujyi wa Kigali. Tubwire, ufite ubutumwa bwo gukangurira abantu kwirinda covid, ni urugamba duhanganyeho turi benshi n'isi yose by'umwihariko hano iwacu mu Rwanda. Ibi bintu wabitangiye gute, ubizamo gute? Mu by'ukuri mbabwije ukuri, iki ni igikorwa natangiye gukora covid ikigera hano mu Rwanda ku itariki 14 z'ukwa gatatu 2020. Ni igikorwa natangiye ariko mu buryo bwo kujya mu mihanda hirya no hino, ku masoko, muri gare n'ahandi hantu hahurira abantu benshi. Mbimazemo hafi amezi 9, hagati y'umunani n'icyenda gutyo. Ese yes, reka nkubaze, nawe uri mu bavolonteri basanzwe cyangwa urikorera? Navuga ko uri umuvolonteri ku giti cyawe. Mu by'ukuri nanjye ndi umuvolonteri, ndi umukorera bushake kuko igisobanuro cy'ubuvolonteri ni ugukorera bushake, ngira ngo murabizi kundusha. Ariko amabwiriza y'aba youth volunteers nanjye niyo ngenderaho kuko turakorana cyane kandi ubona nanjye banyishimiye cyane. Nawe uri umuvolonteri, ni uko wowe wakoze innovation. Nazanye akantu k'umwihariko kugira ngo message tuba turi gutanga igere ku bantu benshi bashoboka. Murakoze cyane. Ubwo nawe ubarizwa mu itsinda ry'abavolonteri cyangwa nuko mukorana nawe uri umuvolonteri? Turakorana ariko njyewe simbarizwa muri bo kuko nanasabye n'uburenganzira bwo kwinjirana muri bo. Abayobozi bashinzwe youth volunteers ku rwego rw'akarere mbona bari kuncisha hirya no hino kandi narabonaga igihugu cyacu kiri kujya mu bihe bidasanzwe, mpitamo kudesida cyangwa se gufata icyemezo cyo kubikora nkoreshe bwa buryo bajya bita irenga yobora. Ndumva mubizi cyane. Yes, bakoze irenga yobora. Ariko ritari ribi by the way. Ntabwo ari ribi kuko. Yego. Wari utubwiye ngo abayobozi b'akarere barakugoye kugira bagushyire mu bavolonteri, bagusabaga iki? Mba
niba namuvuga mu izina simbizi utubwira karere ayoboye akarere ka Nyarugenge yego yego kuko we ayoboye youth volunteers ku rwego rwa karere nubo bita Jacque Murego ariko kuko we ntabwo angakunze kuba ari hano mu mujyi wa Kigali narabimusabye mbona ntibari kubyumva n'umurenge wanjye wa Kimisagara mbona ntibari bari kunshisha hirya no hino mpita kumfata icyemezo cyo kubikora ariko ngarutse inyuma gatoya n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ndetse na polisi nabandikiye amabaro asaba uburenganzira bw'ibi bintu ndi gukora murakoze ubifitiye n'uburenganzira nono yes nasabye polisi uburenganzira bwo gukora kuko twanditse duceye kuri email nandikiye umukuru wa polisi nandikira n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali yes baragusubije bo umujyi wa Kigali niwe wansubije warampamagaye umukozi w'umujyi wa Kigali niwe wampamagara ambwira ko ibintu bya leta bisaba gupiganira amasoko ngo nange ubwo nazajya mu gupiganira amasoko kugira ngo nkorane nabo ubukangurambaga numva ni procedure yindi yes mpitamo koko kuko hari narwanaga ishyaka ryo kuvuga ngo ngire icyo nkora ku gihugu cyanjye nibwo nafashe icyemezo cyo kubikora muri ubu buryo yego ibi byapa kugira ngo wabitekereje ute kugira ngo ugiye wawikoreye icyapa yesa murakoze cyane nkuko nari mbivuze mu kanya n'umwihariko nazanye kugira ngo message mba ndi gutanga igere ku bantu benshi bashoboka ntanasakuje cyane ikindi kiza kirimo n'umuntu ufite ubumwuga bwo kutumva ijwi niyo abonye ibyanditseho gutya nkuko mwabonye njye nampindura page nkagira gutya nkamwereka gutya byonyine ahita kwamenya ati ni amabwiriza ndi kumwibutsa nabonye uri kubwira umuntu wicaye nko kuri moto cyangwa ari mu modoka ukamubwira ukamutunga intoki uba uri kumubwira ngo iki buriya ambara neza agapfukamunwa n'amazuru nibyo mba ari kumubwira ubu bana bari kubyumva barabyumva cyane nubwo hari abatabita babyumva vuba ariko abenshi barabyumva kandi bakagira gutya nawe babonye ko bamereza sinyare ya gutya beta aga sinyare ya gutya sa nkurembuza uriya muntu wicaye kuri moto mwafasha mukamwubwira akareba hano uriya muntu utambaye agapfukamunwa uriya wo hirya urabona ko ahise akazamura kuko arareba ibyanditse ahangaha akareba ibyanditse ahangaha yasoma agahita akabona ko ari amabwiriza ndi kumwibutsa yego murakoze cyane njye ntago ujya uhura n'abantu bagusuzugura cyangwa ukwirengagiza kuvuga ngo ibyo urimo ni ibiki yesi murakoze cyane ibyo ntibijya bibura rwose hari abanseka kuko bumvise amateka yanjye kuko ibi nabyinjiyemo ndetse akazi nakoraga ko gutwara abantu bakavuga ati wowe wataye ubwenge kuko wakoreraga amafaranga buri munsi winjiza amafaranga none wirirwa wikoreye ibyapa ngo ubwo se ngo ubonamo umusaruro hari n'abandi bamvugaho ibindi byinshi si ngombwa kubivugira ahangaha ariko bamvugaho ibintu bitari byiza ariko ikinshimisha ni uko hari abandi babisima yego wari utwinjije ku mateka yawe ngo waretse akazi ko gutwara abantu wiyemeza kuza gukangurira abantu kwirinda covid byita urugamba naje ku rugamba waje ku rugamba rwo kurwanya covid-19 yego tubwire kubera iki byaje gute kugira ngo uhite uhagarika akazi urakoze cyane nyakubaha mu by'ukuri nubwo abantu batabibona ariko turi ku rugamba ikintu cyatumye mfata initiative cyangwa se mfata icyemezo cyo kuza kuri uru rugamba nuko nabonaga ndavuga igihugu cyanjye kuko nicyo ndimbarizwamo isi yose yari itewe n'icyago covid icyorezo coronavirus mbonye ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwicaye bagahagarika inganda bagahagarika inama mpuzamahanga bagahagarika amasoko amashuri mwese mwarabibonye ukuntu aba mbega nahise ko mbona igihugu cyacu kigiye mu bihe bidasanzwe leta yacu itangaza ibihe bidasanzwe ubwo nawe naravuze nti niki nakora wibaze nibwo bwa mbere abantu mwambare neza agapfukamunwa uyu mumotari wambare neza agapfukamunwa muranyihangana kuko iyo mbonye umuntu utambaye agapfukamunwa neza ntabwo njya mbyihanganye nacyo twikomereze n'ubundi ugomba dukomeze ntacyo dukomeze ubwo nibwo navuze nti nakora iki
niba nta muntu ubasha gusohoka mu nzu twese dutegetswe kuguma mu rugo naravuze nti ibi bintu na kaga kagwiririye igihugu cyacu ubwo nibwo nahise kumfata icyemezo ndavuga ati niki nakora ngo ntange umusanzu wanjye ku gihugu cyanjye nibwo nafashe icyo cyemezo ubundi wari usanzwe warutara ikinyabiziga natwaraga moto ndi umushoferi mfite kategori ebyiri kategori zifite mbasha gutwara imodoka aya majipe n'amafuso n'iki ndi umushoferi mfite kategori ebyiri nibutse gatoya covid yageze mu Rwanda naratangije na company ikora ibintu bijyanye no kwamamariza abantu ibikorwa byabo ibyo byose kwaba gutwara kwaba kwamamariza abantu ibikorwa byabo narabistopinze ambara neza agapfukamunwa papa nambare neza agapfukamunwa namwe mwambare neza murakoze cyane yego twakomeza na kibazo ubwo ngubwo nibwo nafashe icyemezo ndavuga ni nanjye ngira icyo nkora mu gutanga umusanzu ku gihugu cyane warutubwiye ngo wari waratangije kampani yo kwamamariza abantu byose narabihagaritse pe kwaba gutwara moto n'imodoka ndetse n'iyo kampani nabaye mbihagaritse kugira ngo mbanze ndebe ko nagira umusanzu ntanga ku gihugu deni nimbona ibintu bisubiye mu buryo nzajye nabona gukomeza urugendo iyo moto watwaraga yari yawe cyangwa yari yawe cyangwa wari umushoferi bisanzwe ni yanjye yari yanjye uraparika narayiparitse ariko urabona kubera ko nzenguruka umujyi wa Kigali hirya no hino ntabwo nyikoresha imirimo ibyara inyungu ahubwo imfasha kwidepurasa mva hano nkajya Nyabugogo nkajya mu mujyi nkajya Kacyiru nkajya Kinamba nkajya ku Gisozi imfasha kwidepurasa hanyuma se amafaranga yakwinjirizaga cyangwa ubushobozi wayikuragamo ufite umuryango ufite umugore n'umwana afite umuryango yego ntuye Kimisagara umurenge wa Kimisagara akarere ka Nyarugenge umujyi wa Kigali yego excuse me sir your first mask please your first mask thank you very much yego ubwo bushobozi winjizaga cyangwa ayo mafaranga wabonaga akuwavuye kuri iyo moto ubu uri kuyabona no ibi ngibi nkora uretse gukorera igihugu cyanjye ariko nta mafaranga mbikuramo gusa inyungu nari nitezemo ni ukubona ko igihugu cyacu kitakiri gupfusha abantu cyane then nkareba ko inyungu nari niteze kwari ukugira ngo turebe ko igihugu cyacu cyasubira ibintu byasubira mu buryo nanjye noneho nsubukura imirimo yanjye usubukura imirimo yawe ukibwira madamu ko ugiye guhagarika gutwara moto akazi kose wakoraga ugiye kugahagarika ahubwo ugiye gukangurira abantu kwirinda covid yakubwiye ngo iki byabaye urugamba kuko ntiyahise abyakira ariko mbere y'uko mbyinjiramo naraplaninze ndavuga ati wakora ibingibi nanjye ngiye gutanga umusanzu ku gihugu cyanjye ntiyahise abyakira ariko ubungubu yarabyakiriye kuko uretse nawe nta n'undi muntu wari kunsitopinga nkurikije umuhate nari mfite yego none se ubwo tubwije ukuri nta kantu ubonamo k'umushahara ugenerwa abavolonteri cyangwa iki byibuze akantu utahana ukamubwira uti dore madamu akantu kabonetse n'iki waraparitse tubira aho gutyo nkubwije ukuri kose nta kantu ntahana cyakora urabona nka nk'ubu bukorerabushake uru rugamba mba ndimo hari abantu bambona ku muhanda ku mihanda itandukanye bakavuga ambara neza agapfukamunwa kawe bakavuga ati baturi mu gikorwa cyiza najya kubona rwose nkabona nk'umuntu amaye igihumbi undi amaye bibiri undi amaye ntayo mba nasabye sinasabiriza ariko bakavuga ati kuraje kabisa uri mu gikorwa cyiza komereza aho ngaho ako kantu niko kabasha mbasa nko kujyana mu rugo ariko ntabwo gahoraho buri munsi isuku urabona bitazagira ikibazo ku mibereho yawe n'umuryango wawe hari igihe nihaye kandi wakwambara agapfukamunwa kawe ntambara agapfukamunwa kawe wihaye igihe hari igihe nihaye kingana nka gute ubwo
uko ntabwo nakubwa ngo kingana gute naravuze nti nimbona covid itakiri ikibazo mu gihugu cyacu nibwo nzakomeza ibindi cyangwa ngakomeza akazi kawe kanjye nakoraga kuko nanakubwiza ukuri n'abantu babyumve iyi ni intangiriro iyi ni intangiriro yanjye yo gutanga umusanzu ku gihugu cyanjye kuko na nyuma y'ubu bukorera bushake uyu rugamba rwo kurwanya covid hari ibindi bikorwa nateguye nzakomeza nabyo bijyanye no kujya wirirwa ku muhanda gutyo utambutse ubutumwa butandukanye hari uburyo nabiteguye hari uburyo nabiteguye ariko na why not na uburyo ntacyo buntwaye uburyo ntacyo buntwaye nana ubundi ambara neza gafuka mu mata murakoze cyane yego muranyihanganira ntabwo iyo mbonye umuntu utambaye agapfuka mu nkasi nyambasha gutuza ubu ntabwo watuze ubonye muratakamba rwose hari n'igihe rimwe na rimwe imodoka ishobora no ubimubwiye se ngo kambara kanga kukambara wabigenza gute ndagerageza nkamwinginga ndamwinginga nkavuga ati ni inyungu zawe mbere na mbere kwambara agapfukamunwa ntabwo ari inyungu zanjye ni inyungu zawe mbere na mbere kandi ni n'inyungu z'igihugu kuko iyo dutakaje umunyarwanda umwe tuba duhombye cyane yego hanyuma ndikumva ibintu uri kumbwira ari kuzamo n'icyongereza n'ibiki bigaragaza ko uri umuntu w'umu intellectuel aya ni gakeya mu by'ukuri sinagize n'amahirwe yo kwiga kubera amateka nyine y'igihugu twagiye ducamo ariko ntabwo ndi inka mesaje rero nagenera abantu iki gihugu ni icyacu uburyo wakoramo uburyo wakoresha impano iyo ariyo yose kugira ngo uhwiture abantu cyangwa se ugeze mesaje ku bantu ibafitiye akamaro njye numva nta kibazo hari abaraperi hari abaririmbyi hari aba artiste batandukanye nandi uyu ni umwihariko nazanye kandi numva ntewe ishema nabyo ibyo abantu rero bamvuga ngo ni uburwayi cyangwa iki ntimba amatwi kuko nta muntu utavuga n'abariya baraperi cyangwa se abandi bahanzi bagiye bahanga ibintu abababonaga babitangira babitaga abarwayi bo mu mutwe for example abantu urugero urakoze yego nta kibazo abantu batangiye bakora izi ndege tugendamo amamoto tugendaho imodoka tugendaho buri gikorwa cyose tubona n'izi nzu dutuyemo abababonaga babitangiye ibyo bikorwa babitaga abasazi cyangwa abarwayi noneho babona cya kintu bari gukora cya gihangano kirakunze umuntu akigiyemo kiramuzamuye bakajya bahumuka bakavuga ati burya wa muntu yari ari mu gikorwa gikomeye kandi gifite akamaro murakoze cyane yego mwambare neza agapfukamunwa amabwiriza ni yayandi kandi twese hamwe aratureba amabwiriza twese hamwe aratureba irinde kuramukanya uhoberana cyangwa uhana ibiganza ntabwo tubyemerewe wirinde ingendo zitari ngombwa cyangwa se zitateganyijwe karaba amazi meza n'isabune cyangwa umuti wabugenewe murakoze cyane kubyubahiriza mwambara agapfukamunwa mwambara neza agapfukamunwa murakoze cyane twakomeje ikiganiro cyacu ndabona tuba turi kugikora uri no gukora n'akazi ubabwira uti mwambara udupfukamunwa ibintu biba biri kugenda fureshi cyane yego hanyuma twari tugeze ku bintu bijyanye n'abaraperi abanyamuziki waba ukunda kumva cyangwa waba ufite indirimbo zigushimisha yego hari ukuntu nawe waba wiyumvamo ibintu by'impano ubundi rero bavuga ko guhanga si ukuririmba gusa n'abandi bajya bakora ibindi bikorwa n'iki ni igihangano cyanjye yego ariko nk'uko mwari mumbajije hari abaraperi nkunda njya numva ibihangano byabo nk'uwo bita buda depoli ameze nibuka n'akaririmbo depoli yigeze kuririmba munyihanganiye mwitiri no muntu nta kibazo ambara agapfukamunwa kawe neza yego nta kibazo waducishirizaho batangiye batabyumva nyuma nkazamuka batabishaka nababwiye ko nzaba uwo ndubu nabo bansubiza ngo ndi kurota ngakurura bakurura
Just Albert. Oh my gosh. Yego.